Ahagana saa cyenda n'iminota 10 za ninjoro nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana mu kagari ka Kirengeri mu mudugudu wa Rusororo ngabaturage bumvise amasasu ninjoro ngo maze ariko ntibabitindaho bakeka ko ngari amabande yarari kuraswa n'inzego z'umutekano aya mabande atangira abaturage muri aka gace by'umwari ko muri muhanda wa kaburimbo uri muri aka kagari ka Kirengeri umunyamakuru BTN TV yaje kujya muri uyu mudugudu wa Rusororo maze bamwe mu baturage bamubwire yuko ngaya amabande inakekwa ko ngari bo baje kurasirwa ngo mu gihe bari baje kwerekana ibikoresho bajyaga bahisha mu bihuru biri hafi y'uyu muhanda ariko ngo ababagizi banabi bashaka kuza gutoroka iza kurangira barashwe umaze basiga ubuzima tumaze kubyuka numva abantu baravuga ngo baraye barashe havani se ubwo baba barashe ba bantu bahirutse gutema mu polisi ndavuga nti babaye babarashe byaba ari byo kuko uratuma umwana bakamutega naye mudamu wazamuka nta muntu ugifite umutekano barageza nimugoroba bagafata imiyoro bakaza bakikinga bagatega abantu bagiye kutumaraho saa 9 n'iminota 10 amakuru maravuga rero mbona abantu mbona bateze uri mushiki wanjye uriye ku rugendo mbona urimo muteze ngo bakamutega ngo babarashe batatu dufite ubwoba nyine oya kwica abantu masasa akavuga ninjoro oya dufite ubwoba bimye kubereka bageze bate bagiye abaturage bagiye nyine banze kubereka bari polisi byagenze gute wari utashye nari ntashye mvuye ku isoko yego masaha 12:05 yego nuko rero ubwo mbona abantu mvuye induru ziravuze nari ndi kumwe n'undi mwana dutaha nuko rero ubwo ndangije ndamubwira nti se nk'ibyo ni ibintu nibi arambwira ati cyangwa n'umuntu wakunze kubera ko hari ahantu hakunda kubera impanuka yego njyewe ndavuga leta twihute ntibasanga ari umuntu wavunze imodoka yari iturutse inyuma yacu tubona imuritse amatara menshi nabo baraparika bavamo birangira rero tuhageze nsanga umuntu arimo aravirira n'amaraso aba baturage barasaba inzego z'umutekano by'umwihariko n'ubuyobozi bw'akarere kabo ka Ruhango yuko ngo barushaho kubarindira umutekano kuko ngo iyo bigeze mu masaha y'umugoroba ngo nta muturage uba ugicaracara ku muhanda birinda yuko ngo ababagizi banabi babatemagura cyangwa se bakababambura ibyabo ngo baba bafite abimukira baraza mudugudu nabo barure ngo buramenye bari bo bakaza bagaturinda wasari no bibo dute kintu bitwaye ibiki bidatwaye uzi iki ngiye kakubwira no kutigeza wahinguka ngo birebe ukuntu umudamu bari bamugize nuko bakuye igihano cyo kwica ariko umuntu wishe undi akamukura biriya bintu nawe yarakuye saa 12 ntizishobora kuvuga ngo umugore umugabo abe yajya kuri butika agura umuntu ntabwo urabizi neza uri umunyarwanda iyo tuva mu kazi mu masaha 11 umuntu akaba yahita kuri butike akaba yagura n'agasima ibyo muri uyu murenge wacu ntibiri mu kubaho inzego z'umutekano zifatanyije n'abaturage ko badufasha yego bakatuba hafi kuko nibitagenda bityo mu bigaragara turahashiriye hano hari marine nyinshi cyane rwose ikibazo cy'umutekano ni gikeya usibye wenda n'uwo mupolisi bateme n'uwo mupolisi bateme n'aka gahanda umanuka ku munara hitwa kwa Nyandwi haba hari abantu bategana hari abantu bamburana rwose ikibazo cy'umutekano hano kirengeye cyo kiri hasi ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango umuyobozi w'aka karere aza kutwandikira yuko ngo akiri mu nama ariko kugeza aya magingo ntagara twitaba cyangwa se ngo atubwire byinshi ku by'iyinkuru umuvugizi wa polisi y'u Rwanda John Bosco Kabera umurongo wa telefone yavuganye n'itangazamakuru maze aza kutubwira byinshi ku by'iyinkuru muri
uyu murenge wa Byimana abaturage bamaze iminsi bataka cyane basaba yuko inzego z'umutekano n'ubuzi bwa karere ka Ruhango bwahagurikira iki kibazo bamaze iminsi bafite cyababagize banabi ngo baseye batega abantu masa y'umugoroba ngo bakabambura utwabo ndetse bakanabatema muri aka karere ka Ruhango akomeje kumvikana umutekano mu kiri no mu bamotari aho moto zigera kurenye muri aka karere zimaze kwibwa n'abantu bataramenyekana iyi BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu mudugudu wa Rusororo ni mu kagari ka Kirengeri ndi mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majyepfo aba n'abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda mu mudugudu boro mu kagari ka Nyakabanda ya kabiri bakomeje gutabaza biturutse kubuko bwije no kubukeye bakomeje kugenda babuzwa umutekano na bamwe mu bashinzwe kubacungira umutekano bazwi nk'abanyerondo muri aka gari godore ko bakomeje kugenda babarenganya nk'uko babidusobanuriye komeye cyane kimi kwabo igiba ngo y'abanyerondo urabona nyine tukora ibiraka ubuyede ubuzima busanzwe n'umuhani mfite yacu dukorana yitwa Kanza umusebe ejo yaratashye avuye mu kazi k'ikiyede nyakabyizi urabona muri nyakabyizi nyine urabona nkumbuye gukupa kupa ubusanabi pe uvuye mu kazare gihe ubusanabi ejo bundi yaratashye mu masaha 11 n'igice saa 12 ageze rugura hasanga umukwabo w'abanyerondo nyine hari batuye bajya baza bagafata abantu nk'uko bakaguca bagahita bagutwara gutya nanditse kibazo ndakizi agiye batana ko bazana ibyangombwa bagapfa guhita bakujyana iyo baze waba uvuye gukorera mu mujyi ugaca aha ngaha bari gufata ngo nawe bakujyanira bafitiye amafaranga njye kuri telefone icyo kibazo iyo ugera no kuri burigade na telefone yanjye nando bayikwatse n'amafaranga nta kintu ugera nayo babijyanye bari kugukubita zarafata gutya mu mashati ndambwa wa mwana wa mbabari ko nta kibazo tufitanye nawe wa mbabari wa musaba imbabazi ishuro 10 nanjye kubera umujinya ni defense legitime amaze kumfata gutya nge nagize gutya nigize gutya naragisuni se gutya n'umuntu wenda gisunika gutya kuko cyari kimfashe gutya nanjye ngikobotora gutya n'umuntu kikubita n'uwo mutwe kubera kwikigobotora gutya kita kigwa kuriya kimene kango amenyo ntago yanavuye wa ahubwo bibabaze kandi baranayinyishuza bagira gute bakomeza basaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya maze aba banyerondo bagafatirwa imyanzuro ngo aba baturage bakareka kuba bafungwa ngo dore ko ntihatagira igikorwa n'ubundi bazakomeza kugenda babeshyerwa wenda abo bayobozi baba bagiye gufata bagaza bafata umuntu bakeneye bazi bafiteho amakuru bakamujyana ni mu gihe ubwo twateguraga iyi nkuru twashatse kuvugisha inzego izo ari zo zose zirebwa n'iki kibazo n'ibyadushobokera gusa iyo biza kudushobokera twari kubabaza niba iki kibazo kigaragajwe n'aba baturage aribwo bwa mbere cyumvishijwe bwaba ubwo bwa mbere tukababaza icyo baba bagiye kubikora nk'inzego z'ubuyobozi iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Remi Ngabo nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali aba ni bamwe mu baturage mu kagari ka Gasanze mu murenge wa Nduba ho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali batabariza umuturanyi wabo witwa Kanyeshyamba Chance uri mu gikorwa cyo kubaka inzu ye aho kuri uyu wa kabiri umukozi ushinzwe imyubakire mu murenge wa Nduba ndetse n'itsinda bari bari kumwe bategetse ko inzu ya Kanyeshyamba yasenywa mu gihe uyu Kanyeshyamba we agaragaza ko yari afite icyangombwa kimwemera kubaka yahawe n'umujyi wa Kigali mbese nimba koko iyi nzu yagerageje bakayishyira hasi umuturage we nyiri kuyubaka avuga neza yuko afite icyangombwa gisinyweho n'umudugudu na n'umurenge n'akarere umurenge uza kuza gusenya inzu ishingiye kuki kuki umurenge utaretse ako karere katanze icyo cyangombwa ariko kaza kuzagaza kazagatanga uburenganzira yuko iyo nzu bagira gute bayisenya rwose urumva ahangaha hano guhohotera umuturage kandi rwose murabona yuko umuturage ubungubu ntago yishimye ashije rwose ni ikibazo rwose icyo gira umugi bagisubizeho rwose cyangwa se bagira icyo bagihinduraho bagira icyo bavuga kuko uyu muturage araharenganiye hano hantu kuko ntibasanga afite icyo cyangombwa cy'akarere bari ko umuturage yongera yubaka inzu yiwe cyangwa se umurenge ayubake ese iki ni ikintu nongera kwibaza ese ko uyu muturage yubatse inzu afite icyangombwa inzu akayitangirira hasi kugeza ubwo igera hejuru umurenge wari uri hehe kandi yari afite icyangombwa umudugudu umurebera akagari gahari umurenge uhari hari turozansiyo none barahindukiye umurenge uje gusenya ayo makashi yarayitereye karakabije ubu iyi niyo nzira mu mudugudu mudusabire ubuvugizi baturenganure abivugaho iki se ko twumwe umwe wehova tugiye kurira
jebi ntabyo nzi mu Rwanda rwose kuba umurenge warebera ikintu akagari ka karebera ikintu umudugudu karebera ikintu umuntu afata icyangombwa aribo bakimuhaye ntabwo yakihaye ahubwo yagihawe n'ubuyobozi birangire akarere kahagere nigasanga ibyabaye kavuga ati kigendere ejura muhungu yagiye bavuga ko bamuhaye icyangombwa wakimuhaye uko ari uwari uwari engineer bakaza bagasenya baciye ku ruhande inzi isenga ite kandi ifite icyangombwa niba bafite uwibi niba bavuga yuko hari waba yaramwibishije gatuma yubaka bahari inzi ikaba yari maze amezi atatu iri kubakwa ikuzura ni gute baza kuyisenya kandi ayo mezi atatu ashize ese bari barahumye bose ni ukuvuga yuko abayobozi bari muri uyu mudugudu ndetse no mu kagari no mu murenge ni impumyi ibi birababaje ni indengakamere ese amabati yo bari kuyikora bayajyanye niyo afite icyaha inkarakara barazirambitse amabati barayirukankana bayajyanye kandi ni amabati mashyashya yo bari kuyajyanayo ahubwo barangiza ngo ntibayishyure ngo ubwo atishyuwe bikoreye amabati namwe mwababonye bayatwara ntibayarenganye hariya hejuru mureba ni ihohotera rimwe rirenze Kanyeshyamba Chance wasenyewe inzu ye byitwa ko ngo yari afite icyangombwa kitujuje ubuziranenge ku murongo wa telefone ubwo yasenyirwaga mu karere ka Rubavu asobanura ko yaciye mu nzira nyazo kugira ngo abone icyangombwa kimwemerera kubaka nasabye icyangombwa ku mujyi wa Kigali na deposit itariki 9/5 gisohoka ku itariki 18/8 ntanga kopi ku murenge bantira na reception ntanga kopi ku kagari ntanga no kopi kwa mudugudu andika n'icyapa ndaza ntangira kubaka umwenjeniyer araza arampimira amaze gupima ndatangira nshyiramo abafundi barakora nta kibazo ubwo inzu nari maze iminsi 12 bubaka baje none mu gitondo ntawigeze ampamagara ntawigeze ambwira ngo nguki kandi ku mujyi wa Kigali baransuye baraza bafata ibyangombwa dufite bamaze kubifata baragenda ntawigeze aduhagarika icyifuzo cyanjye ni uko narenganurwa nimba ari abo ngabo bo ku murenge babigizemo uruhare icyangombwa bazi neza ko nagikwiye ku mujyi wa Kigali bakanyubakira inzu yanjye nanjye ngasura riga nanjye ndi umunyarwanda nk'abandi bose Mudasaya Desire umukozi ushinzwe imyubakire mu murenge wa Nduba watanze itegeko ryo gusenya iyi nzu avuga ko ngo uyu muturage wasenyewe igihombo yagitewe n'uwamuhaye icyangombwa ngo kandi ko ngo icyo cyangombwa yahawe ngo kitatanzwe n'umujyi wa Kigali ntabwo ari cyo umujyi wa Kigali ni igifogere ni ukuvuga ngo uyu muturage ari kubakira ku cyangombwa kiri igifogere ni inyandiko mpimbano urwego rw'umujyi nirwo rutanga ibyangombwa byo kubaka icyo cyangombwa ntabwo suzuye yagikuye ukuntu bigenda uwo muturage arakurikirana umuntu wakimuhaye kuko amuteye ibihombo mu gushaka kumenya ku karengane kavugwa n'uyu Kanyeshyamba niba icyangombwa cye cyaratanzwe n'umujyi wa Kigali kandi cyujuje ubuziranenge ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umukozi ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali byadukundira aho bazagira icyo badutangariza inkuru tukatuzayigara ko amakuru yacu ataha uhamenyekane imikirize y'iki kibazo niba koko ibyo aba baturage bavuga ko ari urugomo uyu muturage yakorewe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Nduba Janvier Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali